Uyu munsi twagiriwe amahirwe yo kubana na Monseigneur Jérôme Gapangwa. Jyewe uwo muri kumva ahangaha nitwa Mutoni Waserura Miratiana. So agiye kutuganiriza ku buzima bwiwe yabayeho kuva kuva atangira ishuri afite imyaka 15. So niyo mpamvu uyu munsi twagiriwe amahirwe yo kubana nawe ngo tuganirize adusangize ubuzima bwiwe. Steps zose yanyuzemo kugira ngo agere kuri ano masaha abashe kwegukana umwanya wo kuba Monseigneur azen mwese muzi Musenyeri. So agiye kutuganiriza katumuha umwanya abashe kugira icyo atubwira. Ndabashimiye ko mwaje kunganiriza mufite amatsiko yo kumenya ubuzima bwanjye. Ndababwira muri make ya ubundiwe naho mwavuze izina ryanjye ndi Jérôme Gapangwa hari n'ayandi mazina. Njyewe navutse uko abakuru bambonye babimbwiye igihe cy'igikoroni twitwawe n'ababirigi mu 1938. Ariko icyo gihe abanyamurenge ntibakundaga kwigaragaza cyane, twabaga mu misozi, abazungu ntibari batuzi cyane. Umuntu yarakuraga yavugaga kura wenda bakaza gusanga amaze kuba umugabo cyangwa akiri umwana, ariko yaravuse abaho ndetse akorana imirimo. Baze kunyandika recensement mfite imyaka 4, hari mu 42. Niyo mpamvu mu ndangamuntu yanjye ingenderaho ubu mfite imyaka 77. Ariko ga babonye mvuka n'ababimbwiye bambiye ko navutse 38, mfite 81 ubu ngubu. Niyo mpamvu umuryango wose washatse ngo yagire umunsi mukuru wo kunezereza nanjye. Bo ndakura turiye mu misozi y'umurenge, ariko navukiye mu misozi y'Ubuvira ahitwa mu Karongi. Tuza kuhava ndo mwana ufite nk'imyaka 4 tujya Ibubemba ariko mu Minembwe niho nakuriye imyaka ya mbere kugeza mu myaka 52. Twarahavuye tujya Ibubembe bwo hasi mu Rutabura ku Mugorore, na niho natangiriye amashuri. Twatangiye mu 1953, uko ni ukuvuga ngo mfite imyaka 15 fatiya kuri iyo ngiyo bamyabona navukiyeho ya 38. Bo natangiye hamwe n'abandi bana benshi. Haje abapadiri b'ibaraka baje kureba abantu ko bahari uko bangana, batwigisha ijambo ry'Imana, bashyira icyo twita ngo chapelle école. Chapelle ni ahantu abantu bigiramwo, abantu basengeramwo, école ikaba ishuri, byose bakabivanga. Hari igihe cyo kwiga iby'amashuri n'igihe cyo kwiga iby'Imana, indirimbo, amasengesho. Abandi twegeranye babanje gutangira iyo ntaratangira, kuko nakoraga imirimo yo mu rugo. Twageraga abakobwa bakuru mu rugo, mushiki wanjye mukuru yari yashaswe, ninjye bakoraga imirimo yose yo mu rugo, kuvoma amazi, gutoragura inkwi, gushaka icyarire cy'inyana, ibintu byinshi byo mu rugo nk'abantu bose. Hagira igihe nifuza kwiga nanjye, abandi bari baratangiye, mbisaba data ko yampa uburenganzira bwo kwiga. Aranyemerera ko ampa ibyo nari ngomba gukora, ni ukutareka imirimo yo mu rugo. Turemezanya ntangira ishuri nyuma y'abandi ko ndabafata ndabakurikira. Umwaka ushize mfata amanota menshi cyane, kandi habaga uwo mwaka umwe gusa, ntihabaga imyaka 2. Bisaba ko njya ahandi cyangwa nicara ngo mva mu mashuri. Numva mfite inyota yo gukomeza ngo nige. Nicyo gihe nagiye baraka kwiga muri ecole primaire, gutangira deuxième primaire 54. Nahamaze yindi myaka 4, kuko ecole primaire y'icyo gihe yari imyaka 5 gusa. Nirangije muri 58, niho ntararangiza neza umwaka wa 5, numva inyota n'amasiko yo kuba padiri. Twigishwa n'abapadiri b'abazungu, nkibaza niba natwe twaba abapadiri nk'abantu tugatanga ubutumwa. Nza kubona umupadiri w'umwirabura uvuye i Kasongo,
ndamubonye twaganire twaramukanye ndaramubonye gusa avugana n'abandi ba padre baramwakira baramugaburira barasangira yatwaye ni modoka camionette bituma byongera ya masiko yanje na yanyota ya kuba padre nanje nkabandi nza gusaba umusenyeri wacu wari waje gusura ama paroisse yose yaravuye kasongo monseigneur Claire Richard tugenda turi babiri kumusaba ngo twohereze mu seminari umuhungu mubembe nanje musenyeri aratwakira nk'umubyeyi aratubwira ati niba mushaka kuba padri muzagende mubwire padri mukuru wanyu wa paroisse y'Ibaraka ni uzabohereza mu seminari ntoya y'Imungombe Iburega territoire y'Imwenga nubwo tugiye kubwira abo padri aratwemerera umwaka ngushire turangije kore primaire niko twagiye Imungombe nahamaze imyaka ine ndangije imyaka ine turimurwa twese tujyanwe Bukavu muri college yitwaga Notre Dame de la Victoire y'u Bukavu y'aba Jesuite ubu yabaye Institut Alfajiri n'izina ryahindutse gihe ingoma ya Mubutu niho nigiye indi myaka ine yari isigaye ya Humanité ndayirangiza muri 1966 numva yanyota nabwo abushake bwo gushikoja mu gipadre byongeretse nsaba musenyeri wanje Katarsi ko naja mu seminari nkuru yo kwiga filozofi na teolojia hariya mu bashi imuresa ni ibirometero 30 ni Bukavu hafi ya Kavumo aeroport y'i Kavumo niho nigiye byose byo gipadre ndabirangiza muri 1972 niho nabaye padre Ibaraka niyo ari paroisse yanje niho musenyeri Katarsi yaje kunsiga amavuta ku biganza no kongera umupadri dore iyo niyo trajectoire y'uko nabaye padre impamvu nuko numvise inyota numvise mbishatse tubyita ngo impamagazi vocation imana ica muri ibyo byose amasiko kwifuza gushakashaka gusaba kujya mu mategeko yabyo gukurikira kwiga kwihangana kugira ngo uzabigereho niko byaje bo maze kuba padri uwo mwaka musenyanyohereza iyo nari narigiye Burega muri seminari y'Imungombe kwigisha nanze nahigishije imyaka ine kuva ukwezi kw'icyenda 72 kugeza mu kwezi kwa gatandatu 76 narigishije kandi mfasha umuyobozi w'iseminari witwaga n'ubaracyariho no musaza Mesirabe Richard Mugaja umuvira niwe wayoboraga iyo shuri akaba recteur nane akaba vice recteur umwongere umufasha muri 76 musenyeri ansaba ko njya muri kaminuza i Roma iwanyohereje wawe ni musenyeri w'umutaliyano Katarsi Danilo bongi Roma tangiye kaminuza namaze imyaka 7 niga amateka ya ecclesia amateka histoire de l'église amateka y'itorero ry'Imana cyane cyane byerekeye itorero rya gatolika narangije muri 83 kaminuza mfite doctorat muri amateka ya y'itorero ry'Imana ndataha wundi wanyohereje nsanga yarashaje yaratashye kubera indwara yasubiye mu iwabo mu Butaliyano nsanga hari uwundi w'umwirabura ne wa mbere wabaye umwirabura muri diyosezi y'Ubuvira aturutse Bunia ni musenyeri Leonard Dejo n'ubu amaze kwitaba Imana muri amezi ya mbere yatambutse yitabye Imana afite imyaka 88 yarandutse agatoya mbageze angira chancelier wa diyosezi na secretaire wiwe turakurana hanyuma babaza kumwimura muri 84 asubiriye yaturutse Bunia ngo abe umusenyeri waho dusigara tudafite umusenyeri twamaze umwaka ibuvira diyosezi yose ibuvira idafite umushumba witwa musenyeri muri 1785 umunsi umwe ukwezi kwa 7 1785 niho papa w'i Roma yangize musenyeri tugira inzego kuko kugira no nomination donc yatangaje ko nabaye musenyeri
ariko ntaraba consacré tarasigwa amavuta tarasengerwa naje gusengerwa mu kwezi kw'icumi itariki ya 20 kwezi kw'icumi 85 niho nabaye umusengeri wuzuye nyobora diocese y'Buvira diocese y'Buvira ikubiyemo ama territoire atatu hari mwenga yose mu barega hari fizi irimo babembe n'abanyamurenge n'ababwari n'ababuyu amoko anyuranye na uvira irimo abavira n'abafurero n'abanyamurenge nakandi gaco gatoya ko mukamanyura mubashi ariko kari mu territoire ya Walungu ariko akaba muri diocese y'Buvira iyo niyo diocese y'Buvira muzamwumva ivugwa niho nayoboye imyaka 15 kugeza mu 2000 neza niho navuyeho kubera impamvu z'amacakubiri za politike menace yo gupfa kumbiga Roma insaba ko nakwitaza ayo macumu nzi Roma pamara imyaka tuvuge mu Butaliyani Roma nahamaze imyaka 4 naho ruguru majabire mu Butaliyani imyaka 2 ya mbere yibanze yose iba 6 nza kuhava nibukira nimukira mu Bubiligi niho ntuye ubu ngubu pamaze imyaka 13 naho niki nkora nkora ubutuma bw'Imana nkaba padri bose soma misa niregesha abantu bashaka kwitunganya imbere y'Imana bumva afite mu ngibyaha yakoze bimubangamiye mu mutima wiwe akaza kwirega n'umuntu ko tubikore muri Eglise Gatolika umuntu afite icyaha aza kwirega kwa padri nyakira abantu babikeneye kandi bankeneye ndigisha yasoma misa ntanga ubutumwa ndigisha harabaza gusa kukubwira ibibazo byabo kugira ngo bumve ubagire inama harabaza kukuganyira byabarenze iby'ubuzima bugoye ukagerageza kubafasha kubakomeza kubatera inkunga nibyo nkora kugeza ubu ngubu niba hari ibindi ga mwamukeneye nabahaye trajectoire uko navutse uko nize uko nabaye musenyeri padre musenyeri uko nakoze Buvira nuko ndiho mu Buraya d'abord mu Butaliyano cyakabiri ububirike murakoze ngira ngo mwabyumvishe ibyo mwabimufitiye amatsiko maze kubyumva ahangaha yatubwira akamaro ko kumurimo kumuhamagaro nonaha arimo arakora urakoze urumva ndi mu bambere bize iwacu mu banyamurenge sinje wa mbere ko ndi mu bambere kandi idini ry'igikristo kwemera Yesu Kristo kumuyoboka byatugezemo nyuma ya yandi moko menshi muri Kongo byatugezemo mu myaka ya 40 n'imisago nk'abambere bambere cyane muri ba protestant baruguri bufurero batangiye ngo myaka 21 igihumbi k'1921 ariko abantu bakeya babintarasi bazaga baza nko gusoroma ijambo ry'Imana mu bafurero Iremera ibuvira n'umuvira byaje kutogira mu ruguru mu misozi imyaka ihashiye cyane independence igiye kuza ya Kongo donc mu myaka ya 48 no gukomeza icyo gihe data nk'abandi bagabo bose barabapagane tibakiriye ijambo ry'Imana byoroshye babanje kurirwanya ndetse papa yazaga arwanya abakristo yarwanyaga bakuru banje bari bemeye ijambo ry'Imana nk'abakurekera nk'umwana na muramuna wanje muzero rimwe ya Amerika ariko yarwanyaga bakuru banje ko bazaga badutwara donc yarabyanze nabandi bapagani benje bari babyanze aho gamasoma tangi yaje batangiye nko guhoha kubyumva bukeya cyangwa barushye bananiwe kurwanya Yesu Kristo nicyo gihe namusabye ngo ampe uburenganzira bwo kwiga aranyemerera tiyumvaga kamaro kavyo cyabwo yarabishase ariko gusa nk'umwana wiwe yaranyongwe ndibwe kamwe nabandi ndangije wa mwaka wa mbere gabisabye ngo mvi muhira nje ibubembe nje ibaraka n'ahantu hagoye hari malaria hari zuba ryinshi hari ingorane nyinshi cyane twaritekeraga twenyine ariko byantangaje no kuyanyemereye tiyanzige navuze ngo ngiye kwiga gukomeza ibaraka ntiyambangamiye yaranyemereye bo ndiga nabwiye ko nizeye ko le primaire igihe cyo kujya handi kure cyane mu iburega tutari tuzi
tutagenderanaga byari biteye nk'ubwoba impungenge amakenga inzira uzanya nihe inzira zacamo ariko icyantangaje nuko atanze kongendayo impamvu yende yatumye agira imbaraga zo kurenga ngende nuko hari umuhungu kuze wanje se majambi mama yari nyirasenge yari yaragiyeyo donc ngenda musanze kuko ngiye nsanze uwundi wacu bari bazi byaramfashije ngo mbone uburenganzira bwo kugenda imbogamizi rero ngo ibibazo nagize nibibazo byo kujya kura tari wanyu kamana umwaka wose tari wanyu utagera iwanyu kigenge negiye mu ngombe hari indwara urwara ababyeyi ntibabimenye ariko kavurwa naho babafasha aba padri twageraga za interna hari keraga hari yakimeze neza hari umutekano mwinshi cyane donc kujya mu barega kujya mu babembe kujya mu bafurero cyari kibazo ikibazo gusa no kujya kureba ko ngo yarahabutse no kwihangana kwihanganira amashuri byoroshye kwiga ariko no kwihangana ukiga ugafata amanota ukazamuka nigihe narangije école secondaire seminaire injiye muri college meme y'ubukavu hari gihe murere igiye gushira gihe cya murere 66 yatangiye 64 barayirwanya n'abanyamurenge benshi bayigiye kuyirwanya babagiriye mugaza mwumva kugeza 65 nasanze abantu bose bubembe biwacu no murenge baramanukiye ibaraka kubera izo ntambara niho nasanze ababyeyi banje ngira papa ko nshaka kujya kwiga muri seminaire aranyemerera aho se nagize ikibazo hari ngiye ngo nihatire kwiga mfate ngumengende imbere tambagabuze nyinshi nagize hari amahoro menshi ameze neza bon sinzi niba hari kindi nk'imbogamizi nsanzwe mbona ariko impamvu nibwo akantu nasubizamo navuze ko niyimpa magazi y'Imana iyo guhamagaye nawe ukitabira ukayemerera igucisha mu handi hose hari ibintu bigoye ibigoye by'ubuzima ibirwara inzara inyota amoko mutaziranye igucisha muri ibyo byose kuko niyo yaguhamagaye yagutumiye Imana iguhaye ubutumwa ukabwakira ukabwemera musome n'ikiragano cyakera muri Bibiliya n'icyakabiri za evangile iyo yeze abwira ngo nkurikira ukamukurikira yaguhaga umurimo ubutumwa ngo n'utanga ubutumwa subwanje subwata gwa data na mama nubw'Imana donc Imana yagutoye iyo yemereye byose bigenda neza tabindi mbone nababwira natowe n'Imana nk'abandi bose batorwa n'Imana abirabura bazungwa yandi makotobane hariya bose barimo padri abona buhaye nanje nabaye ndi buvira nasize mpaye abapadri bashya ubupadri 45 bajunga bajya murenge nk'abatandatu abandi nayandi moko abarega ababembe bafurero abavira bose baba bahamagawe n'Imana bagaca mu nzira z'uburezi bw'abantu bagahabwa umurimo uciye mu bukuye musanyiro w'abakiriye ariko hejuru haba hari Imana ihaye ihamagara ikabohereza gutanga ubutumwa arakoze cyane musenyeri ngira ngo mwabyumvishe ibyo mwari mufitiye amatsiko byose ndakeka mwabyumvishe kandi inama yatugiriye cyane twazumvishe ko zatwubatse so yatubwiye ko guhamagarwa n'Imana iyo iguhamagaye ukayitaba ugakora icyo yaguhamagariye ugakora icyo gutumye byose bigenda neza yatubwiye na trajectoire y'ubuzima bwiwe ndumva ari ibyo ngibyo ikindi kandi mwakoze kudukurikirana mwakoze no kutwumva mukadutega amatwi ndagira ngo byose mwabyumvishe yari uwaseruramiratiana murakoze.